Iyi ni ingando online muteze amatwi mbahaye ikaze mwebwe mudukurikiye muri mu Rwanda muri muri Afrika ku mugabane w'i Burayi Canada USA n'ahandi hagiye hatandukanye kuri iyi si ya Rurema. Uyu munsi tugiye kuganira cyangwa tugiye kugaruka ku kiganiro kigaruka ku bintu uko byagenda kose umukobwa mukundana atazigera akubwira cyangwa se ngo akubwize ukuri kuri izo ngingo tugiye kugarukaho. Ese waba ujye utekereza ko umukobwa mukundana wa wundi wimariyemo atajya kubeshya? Burya niyo wacukumbura menya yuko hari icyumba cy'amabanga y'igitsina gore udashobora gufungura kabone niyo wateka ibiri gashya. Ni byiza rero ko utazanigera ubigerageza cyangwa ngo ubitindeho kuko utazigera ushobora kumenya na gato amabanga yose y'umuntu mukundana. Ibi si ukuvuga ko igitsina gore kibeshya, ahubwo nuko abakobwa n'abagore muri rusange babasha gukomera ku mabanga y'ubuzima bwabo bwite bakayabika kure kurusha abagabo. Aha niho usanga hari igihe utandukana n'umukobwa mwakundanaga ugasanga wamubwiye ibyawe byose nyamara ibye uba uzi bibarirwa ku mitwe y'intoki. Dore rero ibintu bitandatu umukobwa mukundana atazigera akubwira cyangwa akubwiza ukuri kabone niyo byagenda bite. Icya mbere nuko umukobwa mukundana atazigera akubwira ko yakugize nk'umuhigi. Abakobwa bose bakunda kubona abahungu bashakisha cyane, abakobwa muri rusange bashaka kubona abahungu babirukaho aho bagiye hose bakora ibishoboka byose kugira ngo babegukane. Mu gihe rero abahungu hari aho bigera bakumva bimeze nk'aho bibavuna, abakobwa bo biba bibashimishije ariko ntibashobora kubikubwira. Rero mbere yuko ubivamo ugomba kumenya ko umukobwa mukundana atazigera akwereka ko wamaze kumwegukana. Buri gihe umukobwa mukundana abashaka kukwereka yuko ntaho urageza, ugomba gukomeza ugahiga ugashakisha kugira ngo umwegukane kuko ari byo bishimisha umutima we kubona twa tuntu twose ubukora kwa kuntu kose ubumwitaho ushaka kugira ngo umwegukane abe uwawe ku giti cyawe mbese agukunde byuzuye. Ibyo rero birabimushimisha. Hari n'igihe rwose bishobora kuba bikuvuna ariko ntagazigera kubwira yuko nyine umese nk'umuhigi urimo kumuhiga kugira ngo umwegukane. Icya kabiri rero nuko umukobwa mukundana atazigera akubwira ko bimushimisha igihe umugiriye ishyari cyangwa igihe umufuhira. Umukobwa mukundana ntazigera akubwira uburyo akunda kukureba mu maso igihe umufitiye ishyari cyangwa uri kumufuhira. Ntabwo ari abasazi byo gukunda abantu bagira ishyari, ahubwo nko mu gihe mwasohokanye ukabona atangiye kuganira n'abandi bantu aganira nabo ukarakara, akabona utangiye gusa n'uhindutse ushaka kugira uburakari, we ibi ngibi biba bimushimishije. Icyo abashaka ni ukumvuga uti darling, don't you know you are mine, what are you doing, mukundwa ntuzi ko urwanjye koko ubwo uri gukora iki. Hanyuma nawe agahita azakakubwira akagusanga akakubwira ngo nduwawe mukunzi. Mbese abashaka kubona nyine yuko umufuhira byo biramushimisha, ntabwo yabikubwira yuko anezezwa n'ukuri kumufuhira, ariko yaganiye n'undi musore ku ruhande akabona uhinduye ijisho icyo gihe biramushimisha. Ntabwo rero wazabikubwira, ashobora kukubwira ko bimubangamiye kumufuhira, ndabyanga kumfuhira, ndagukunda urabizi kucyumfuhira, ariko burya ku mutima we biba bimushimishije kuko ababona yuko umwitayeho ariko nyine ntabikubwire. Icya gatatu nuko umukobwa mukundana atazigera akubwira umubare w'abasore baryamanye. Iki kintu cyo kirakomeye. Mu matsiko abahungu bakunda kugira ku bakobwa bakundana ni ukumenya umubare w'abahungu baba bararyamanye n'abakunzi babo mbere y'uko batangira gukundana. Usanga abahungu iyo bamaze kumenyerana n'abakunzi babo batangira
kumubaza umubare w'abahungu baba bararyamanye. Mu by'ukuri iki kibazo abakobwa ntibagikunda ndetse ntibanakunda kukibwizaho abahungu ukuri baba bakundana nabo, kuko bigoye gusubiza. Ikindi kandi nuko badashobora kuguha igisubizo cy'ukuri kuri iki. Usanga ugupfuye agasoni akubwira ko yabikoze rimwe ashaka kumva uko bimeze, cyangwa akakubwira ko yafashwe ku ngufu ku buryo adashaka kubigarukaho kubera igikomere byamuteye. Muri make rero, si ngombwa ngo ushake kumenya abantu bose umukunzi wawe yaryamanye nabo mbere y'uko mumenyana, kuko nta gisubizo cy'ukuri uzigera ubona kuri iyi ngingo, kabone n'ubwo abahungu benshi baba bumva bashaka kumenya iki gisubizo. Ariko nta gisubizo cy'ukuri umukobwa ashobora kuguha kuri iyi ngingo. Icya kane ni uko umukobwa mukundana atazigera akubwira ko amabanga wamubwiye ayasangiza inshuti ze. Iri ni irindi banga ushobora kuba waruzi cyangwa utazi, gusa menya ko umukobwa mukundana nawe afite izindi nshuti ze, za zindi yita inshuti magara, asangiza ubuzima muba mubayemo. Ibi bibabaza igitsina gabo, ariko nta kundi kuko niko bimeze. Abakobwa babikora atari uko babashaka kwishyira hanze, ahubwo babikora bagamije kwereka inshuti zabo ko hari umuntu ubitayeho. Mu rwego rwo kuzemeza, basibwira n'ahashize hawe, kugeza naho bazibwira ku buzima muba mubayeho umunsi ku wundi. Ibi rero ntazigera abikubwira na gato, ku buryo niyo mwaba mugiye gutandukana inshuti ze zibimenya mbere y'uko wowe ubimenye. Mu gihe hari icyo ushaka kuganiza inshuti z'inshuti yawe, ujye uvuga bike, kuko burya ibyinshi ziba zibizi no kukurusha. Icya gatanu ni uko umukobwa mukundana atazigera akubwira ko ahangayikishwa no kukubona ugirana umubano n'abandi bakobwa cyangwa abandi bagore. Guhangayika ni ikintu kiri muri kamere ya buri mukobwa. Igihe abonye ko inshuti ye y'umuhungu itangiye kujya igirana umubano n'abandi bakobwa, ariko we ntashobora kubikubwira kuko bimuhangayikishije, kabone n'iyo wabona ko ahangayitse. Iyo ubimubajije agusubiza ibindi bidafitiye aho bihuriye. Uba rero ugomba kuzirikana ko niba uri kumwe n'umukobwa mukundana, utagomba kumwereka ko hari undi mukobwa ugushamaje, kuko bimutera guhangayika cyane, bikaba byatuma umunsi wawe wamuteguriye utagenda neza. Abashaka ko umwereka yuko ari we gusa, kabone n'ubwo waba weho ufite undi muntu ugushamaje ku ruhande, ntabwo ashobora kukwereka yuko bimubangamiye. Arakubwira ngo ndabizi urankunda, ndabizi ko uri uwanjye nka uwawe, ariko burya biba bimubangamiye. Ni ngombwa rero yuko ubimenya nawe ukajya ubigendera kure. Icya gatandatu ni uko umukobwa mukundana atazigera akubwira ko akugereranya n'abandi basore bigeze gukundana, abo bakunze kwita ba ex boyfriend. Babishaka cyangwa batabishaka, usanga mu ntekerezo z'abakobwa haba harimo kugereranya inshuti baba bafite muri ako kanya, bakazigereranya n'izindi nshuti zabanje, ariko bakabikora birinda ko ushobora kubigiraho igitekerezo ko bari kukugereranya n'abandi bakunzi babo mu gihe cyashize. Abakobwa bakunda kugerageza kwiyibagiza ibyahahise mu rukundo, ariko ntibashobora kwiyibagiza ibihe byiza cyangwa ibihe bibi bagize. Impamvu itera irigereranya cyangwa ituma irigereranya ribaho, nuko aba agomba kugereranya uko umukunda, uko umwitaho, uko witwara iyo warakaye, mbese akakwiga wese kugira ngo arebe itandukaniro ufite ugereranije n'abandi bakundanye nawe kera. Aba ashaka kureba ko uzamushimisha cyangwa uzamubabaza. Iyo rero utsinze irigereranya, usigara uri umwami mu bwatsi bwawe. Ushobora gukora subscribe
kuri channel yacu kugira ngo ubibasha kubona ibiganiro tuba twaguteguriye kandi ushobora no gusoma ibiganiro tuba twavuze mu buryo bw'amashusho ukabibona mu buryo bwanditse unyuze muri Google ukandikamo ijambo ingando rhyme mu magambo afatanye ugashakisha uzayitubona link ya mbere yanditseho ingando online ukandeho uzabasha kubona urutonde rutandukanye rw'ibiganiro tuba twabateguriye mu buryo bwanditse mwakoze kudukurikira mugira ibihe byiza.